nongeye kubasuhuza nshuti barundi babanyi banje, nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza, abanyarwanda, abatanzania, abagande, abakenya ndetse n'abakongomani muri rusange ndabasuhuje cyane. Nizere ko mumeze neza. Reka twigarukire kuri update y'amakuru yacu y'uyu munsi. Iki gitondo amakuru aramutse nunkongi cyangwa se umunyotera wafashe inzu y'u Burundi ku munsi w'ejo, mu gitondo cyo ku munsi w'ejo, ari kugenda asanishwa cyangwa se ahuzwa n'uruzinduko rwa perezida Ndayishimiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaje tubirebere hamwe n'uburyo biri kugenda bihuzwa, inkongi y'umuriro igahuzwa n'uruzinduko ruri rwa perezida Ndayishimiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Andi makuru nuko Red Tabara ndetse na FNL bikomeje kotsa igitutu kuri guverinoma y'ubundi cyangwa se kuri leta ya Ndayishimiye. Ibyo nabyo turaza kubigarukaho. Ikindi turibuze kureba, turaza kureba ese FNL ndetse na Red Tabara ni izihe mbaraga bafite, ni izihe mbaraga ziri kubasunika, niki kiri kubasapotinga. Ibyo nabyo turaza kubireba tubisesenguye dufatanije namwe. Reka tugaruke inyuma gatoya, duhere ku nkongi y'umuriro y'ejo yabaye ku munsi w'ejo. Inkongi y'umuriro mu by'ukuri buri wese adasobanukiwe uburyo inzu yafashwe n'umuriro, inzu yari isanzwe ikorerwamo, inzu yari isanzwe icururizwamo n'abaturage, ikorerwamo activite zitandukanye, ariko ku munsi w'ejo bakabona ifashwe n'inkongi y'umuriro. Ibyo ngibyo ntabwo ari yo nzu byabayeho yonyine. Murabizi ko mbere yaho ho gato habanje gushya stock cyangwa se ububiko bw'intwaro z'u Burundi, z'igisirikare cy'u Burundi. Mu by'ukuri ubundi bivugwa ko ububiko aho bubikwa cyangwa se store y'intwaro itajya nta hantu igihurira n'umuriro, nta n'ahantu umuriro ushobora guhurira n'ububiko bw'intwaro. Mu by'ukuri hibajijwe uburyo umuriro wabashije kugera mu bubiko bw'intwaro. Mu by'ukuri nta wujyanyeyo, nta n'undi muntu cyangwa se nta naho wegereye uhari, ukajya ukabona ububiko burafashwe burakongotse. Icyo ngicyo cyakomeje kuba ihurizo rikomeye cyane, gikomeza kwibazwaho, ariko mpamya ntashidikanya ko ubutasi bwa leta cyangwa se ubutasi bw'igisirikare cy'u Burundi bwashoboye yenda gutahura no gusobanukirwa icyari kinyegeje inyuma y'irya nkongi cyangwa se y'irya nkongi. Nyuma yaho n'amasoko yakomeje guhura n'inkongi y'umuriro, amasoko arashya mu buryo buri bizarre utasobanukirwa, umuriro ugaturuka aho ubonye utabasha gusobanukirwa. Ibyo nabyo biza kubaho. Ibyo bintu biba bifite impamvu ikomeye cyane, nk'uko nabibabwiye mu kiganiro natambukijeho mu kanya kashize. Ibyo bintu nakomeje kubibabwira. Ubundi iyo igihugu gifite imitwe y'iterabwoba ikirwanya, cyangwa se imitwe y'inyeshyamba igirwanya, cyangwa se imitwe ishaka guhirika ubutegetsi ikirwanya, cyangwa se irwanya ubwo buyobozi buri ku butegetsi, hagomba kubaho trike nyinshi zishoboka. Niyo mpamvu biba bisaba ngo leta iriho cyangwa se ubutegetsi buriho bushishoze kandi bube maso, bube bufite ubutasi cyangwa se urwego rw'ubutasi ruri ku rwego rwo hejuru, cyangwa se rukora cyane kurenza n'izindi nzego izo arizo zose. Kuko umwanzi iyo yinjiye ahera mu nzego ziri ku butegetsi, akorana n'inzego ziri ku butegetsi, akinjira inzego ziri ku butegetsi kugira ngo abashe kuzikoresha. Nkuko nabibabwiye rero mu kiganiro cyashize, cyangwa se mu kiganiro cyatambutse nabagejejeho, muri buze kumva cyangwa se mwumvise, nabasobanuriye ko iriya mitwe imaze iminsi yigamba ko ishaka kuhirika ubutegetsi bwa Ndayishimiye, ifite ubushobozi cyangwa se ifite abo bakorana. Narabibabwiye ubushize mu kiganiro cyatambutse, muzakurikiye mu biganiro ngenda mbaha ku kijyanye n'iriya mitwe ndetse na leta y'u Burundi. Uhaguruka kuri iya mitwe ikigamba ko igiye guhirika ubutegetsi bwa Ndayishimiye nuko hari icyo yari yamaze gutangira, cyangwa se hari igikorwa yari yamaze kubaka. Narababwiye ubushize, ndababwira nti igisirikare cya guverinoma y'u Burundi cyangwa se igisirikare cya Ndayishimiye kirimo abagambanyi akorana nabo, babana, bajyana mu manama, bakorana amanama, ariko barimo indani b'abagambanyi. Agenzure, akusubira inyuma, agenzure neza igisirikare cye, agenzure neza igipolisi, araza kubisobanukirwa, ndetse kandi azisanga cyangwa se azasanga mu nzego z'umutekano harimo abantu batavuga rumwe nawe, ariko bakorana uyu munsi kandi bakorana amanama, amabanga yose bayazi kandi bakayakurikirana bitewe nuko hari abo baba bayashakira. Ibyo ngibyo rero biri muri bimwe mu bintu bitera inkongi. Ubundi iyo uhanganye n'umuntu ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo umurangarize mu ruhande rumwe, nawe watakire mu rundi.
ni ukuvuga ngo iyi mitwe ishobora kumurangariza mu ruhande rumwe ikinjirira mu rundi ruhande, ishobora kumurangariza muri ibi byo gushya kw'inyubako, muri ibyo kwangirika byo gusenya ibikorwa remezo bakinjira mu rundi ruhande. Ibi ngibi nabyo ni bimwe mu bintu bituma abaturage bigumura, abaturage bitotomba, abaturage badakunda, cyangwa se bigatuma abaturage banga leta iri kubayobora, cyangwa se ubutegetsi buri kubayobora, cyangwa se ubutegetsi bari kugendera munsi. Iyo ni strategie ikomeye cyane mu buryo bwo gucanganyikisha uwo muhanganye. Ikindi Uburundi mukwiriye kumenya ko ingabo aho kuzirunda muri Kongo, ahubwo mukwiriye kuzana ingabo mukaziha training ihagije, mukazirindisha cyangwa se ingabo zikakurikirana umutekano w'imbere mu gihugu mu buryo bwiza kandi mu buryo burambuye, mugakurikirana umutekano w'imbere mu gihugu, umutekano wo ku mipaka n'ahandi mu buryo bwagutse. Ikindi gikomeye, akazi gakomeye leta ya Ndayishimiye mufite ni ukumenya neza abo muri gukorana nabo, ni ukumenya neza igisirikare muri gukorana nacyo, mu kumenya neza abayobozi b'igisirikare mu nzego zitandukanye, mukamenya neza abayobozi ba polisi mu nzego zitandukanye, ndetse no muri guverinoma hejuru mugasobanukirwa ubuyobozi uko buhagaze nuko buri gukorana. Ibyo nabyo ni bimwe mu bintu guverinoma y'u Burundi ikwiriye kugenzura. Ikindi nuko havugwa ko ugushya kw'inyubako bifitanye isano n'uruzinduko rwa Perezida Ndayishimiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Ndayishimiye aba yagiye gushakayo ubufasha n'imikoranire yagutse hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Ibyo ngibyo bikaba bimwe mu bitera umujinya ndetse n'uburakari Red Tabara ndetse na FNL, bigatuma bahaguruka bagacanganyukisha ubutegetsi cyangwa se ubuyobozi bwa Ndayishimiye. Ibyo ubwabyo bigatera ikibazo gikomeye, kubera akomeza gukorana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bya gisirikare, by'umwihariko no kongera ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo ngibyo rero bigatuma akomeza guhura n'ibyago bitandukanye. Nk'uko nabibabwiye, hari imbaraga ziri inyuma y'iyi mitwe yombi. Iyi mitwe yombi ifite imbaraga ziri inyuma, ifite imbaraga ziri kuyisunika. Nk'uko nabibabwiye, hari ibyago byinshi mu Burundi ku buryo bakomeje gufosinga cyane. Niyo mpamvu mbabwira ngo Uburundi bukwiriye gukura ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko AFCM 23 ntinejejwe na gato no guhora ibona ihanganye n'ingabo z'u Burundi, dore ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zo cyangwa se FARDC nta mbaraga bifitiye, ahubwo usanga AFCM 23 ihangana n'ingabo z'u Burundi cyane. Ingabo z'u Burundi nizo zitera, nizo zohereza amadrone ahagurukira mu Burundi. Ibyo ngibyo bisunikira AFCM 23 kuba yafasha cyangwa se yatera inkunga umutwe wa Red Tabara cyangwa se FNL mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu rwego rwo kugira ngo bafate igihugu cyangwa se bahirike ubutegetsi bwa Ndayishimiye butavuga rumwe cyangwa se bukomeje kwibasira cyane AFCM 23. Ibyo ngibyo bishobora gusunikira AFCM 23 mu gufasha iriya mitwe no kwishyigikira mu buryo bumwe, haba mu butasi ndetse no mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose. Kandi mwamaze kubona ko AFCM 23 atari igisirikare gisanzwe, kitari igisirikare cy'inyeshyamba nk'uko twe tubibona, ahubwo kimaze kuba igisirikare gifite imbaraga, gifite ubunararibonye, gifite ubushobozi mu buryo bwose bushoboka, haba mu kurwana, haba mu butasi, haba mu bikoresho by'ubutasi. Igisirikare cya AFCM 23 gifite ubushobozi bukomeye cyane. Ibyo ngibyo nabyo bikaba muri bimwe mu bintu bishobora gutuma imitwe irwanya Burundi ibona imbaraga ziyifasha zikayisunika.